mbese ukuntu uri kumurika aho uri kumbeshya ndabizi kunda kumbeshya winjiye nawe mirasire y'izuba yose urayinjirana mbona mu nzu harabagirana winjije izuba mu nzu ese nahise kumeruka ibintu by'inkundi utarabigenderagamo nk'uyu wamutomboye nanjye sinzi aho nakuye baritazaye wacu niko se shiri I say oya ntabyashira nambabariye ko imbaraga indi kubabarira indi kubabarira indi kubabarira nzi kutabyanga banzungwemo rumeze neza ngabahindukira murebe nkukumbuye akoze kuza kunsura pe byari byiza ariko hari ikintu cy'ingenzi nshaka gusiga nkubwiye munsi hari ikibazo se ko bizi ko uri uwanjye maze iminsi nanga ko kwitaba nkagusobanura ariko impamvu zitari zo hari ikintu nashaka kukubwira munsi mbabarira ariko nagira ngo tubirangize what ibiki iby'urukundo rwanjye nawe nshaka ko birangira shuba sheri shuba yego maze igihe ndwana nabyo ndwana no kubikubwira gusa nyine nawe urabibona ko hari byinshi tutahuje ariko rata nkabibona ukuntu muri no misa utakimvugisha ukuntu utakimpamagara ya nabibonaga mwese byagenze bite twapfuye iki n'iki nakoze sina nubwo ubibona ko tutanahuye ntabwo dupanye pe bagiye babimbwira nakomeza nyine kukurerega kugira ngo ume kuri twa dufaranga ariko ntabwo dupanye rwose okay warakoze kubw'umwanya wawe wampaye nyine nta kibazo warakoze ariko icyo nakubwira cyo ushobora kugenda ukazicuza nicuza iki ushobora kugenda ukazicuza iki urabizi naragukundaga nicuza twa resitora twa fake wanjyanagamo urabizi naragukundaga sibyo hari ikintu wigeze unsaba nkakikwima hari ikintu wansabye nkakikwima wamaga ibintu biri hasi hari abama ibirenze okay nta kibazo urugendo rwiza kandi nkwifurije guhirwa sibyo gusa aho uzagera aho uzibuke ko nagukundaga urishimye ati ahubwo bye ndanagiye ntujye ngo nje kugusaba ubwo nicyo cyari kinzanye ndumva n'ubundi nta rukundo tugifitanye rero si ngombwa kuri ngeri wawe kuko ari byinzanye ndabikubwiye nanjye kugusezera ntabwo bikiri ngombwa bye wakoze kumerekeza rero hari ikintu nagira ngo nkubwire ashyirenga ngambwira umutima wanjye umutima wawe twumva gukundana ntibirimo neza reka mubwiye shiri ntabwo nari nzi ko uzi gukina filime ngo ngiki ntabwo ari filime ndi gukina ibyo nkubwira biri seri kuko se urangati tugukati nese basi nagukoreye iki cyatuma witunyanga koko bene aka kageni ntabwo ibintu by'urukundo nyine njye nkibirimo ibyo nkubwira biri seri njye ntabwo bishoboka
Karame sheri. Alo, sheri nahageze. Okay, komeza urebe imbere ku rugi rw'icyatsi winjire ni karibu. Sheri! Sheri! Ambi! Okay. Sheri, kurabaye cyiza. Yese nugakabye. Ntabwo nakabye. Uwakabye yaba atareba. Shanaye wabaye ikibogari usigaye ufite ibikorwa byinshi utereta. Yes. Sije kureta ituma nayo bogari. Ukuri wabaye ikibogari. Sheri wowe urampagije. Nizera. Urampagije ntabwo naguca inyuma niwe wenyine. Ibyo ngibyo bikunze kuba ugasanga umuntu akubwira ati niwe wenyine kandi no sheri se n'umugore. No, nizera niwe gusa. Urampagije kandi ndanyuze pe. Urukundo rwawe urampagije. Ese sheri wowe uri kwisiga iki? Ibisanzwe ni amavuta nsanzwe nisiga. Cyangwa ibyo untekera nawe waba ubikora? Ese kandi ntugatekereze ibyo. Ese ko wantekereje udahari? Kunze kuba hari. Mu buzima bibaho. Yego. Gusa ndagukunda urabera ukuntu. Nanjye ndagukunda. Merci. Oui. Meze ute? Meze neza. Ntabyo. Naje kukureba uri mu rugo? Akanya? Okay. Ntacyo ngwino ndebe. Ubanze kwikanga. Oya nta kibazo. Sawa. Sheri. Naje kwa raporo rero hari byari yasize nayo n'umutunganyiriza. Ndumva nabuherekeza hanyuma akaza nkamukorera akagenda. Ntacyo nitaka uri umuherekeza uri mu kazi ntacyo. Gusa urakoze kwihangana. Sawa. Waje? Yo. Yanditse. Kari. Isa. Kari. Naje mbere inyuma. Mbere inyuma y'urugi? Wari wanza kumufata wowe. Ni ukuri mbabarira nari mpuze. Wari ufite ubwoba. Ufite ubwoba. Hari raporo nari ndi gukora hano. Niyo mpamvu. Raporo y'ibiki ko nta kintu ndi kubona no gukora. Nanatema ya raporo yawe se bavuze ngo nkuzurize. Urambeshya. Ntabwo nakubeshya. Hano havuye nde? Hano? Nawe? Njye wari uhari njyenyine. Umutima uri konti. Oya ni ukuri. Shyira umutima hamwe kandi utuza sibyo? Ndagukunda kandi ubu. Tuza sheri.
ntabwo naguciye. Sinzi impamvu naguhamagaye inshuro nyinshi wanga kumfata numva ngize ubwoba. Sinkweretse ibyo nari ndimo. Reka ntabyo sindi ari mu mafoto. Okay. Reba neza. Nta kibazo subize. Subize ko ukunda. Bangira ngo ngusaze. Harunteye ubwoba. Basheri. Uzariye ryakwicaye hanze. Nanikiye hanze nagiye no kurambirwa. Hako nyine amunguru. Okay. Oya rino zuba rega naryo rituma umuntu acya. Mbese. Ukuntu uri kumurika. Aho uri kumbeshya ndabizi. Kunda kumbeshya. Winjiye na mirasire y'izuba yose urayinjirana mbona mu nzara bagirana. Izuba mu nzu. Imirasire yaryo. Ariko nawe. Uramurika uri nk'inyenyeri n'ukuri. Uri umutako utatse ubwiza. Ubu wajya umbabarira. N'ukuri. Okay, basi turasa. Oya. Turasa. Urandusha. Aya bebuzi mbona neza marana none yo turi kumbana mbanisha. Cyane. Mbanisha cyane. Sheri. Nukuri so bwiza urasa na bike pe. Ntabwo mbeshya kandi. Amaso akurira yahora kureba. Kandi sinzi impamvu iyo tutari kumwe kubera igishyika cyinshi mba numva wajyana nk'abandi bakobwa. Ntukwemeza. Sheri nyizera nakubwiye ngo nyizere kandi ushyire umutima hamwe. Kenesi. Ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda. Susambaza. Abo nzakubabaza. Allô? Allô? Oui. Hey, Meze ute? meze bon, wowe umeze ute? Nanjye meze sawa. Okay, none se ko nshaka kuza. Yego ndahari. Nze nta kibazo. Ngwino nta kibazo. Okay, nta kibazo kandi. Sawa. Sheri. None. Uyu ni umuntu uje kwa raporo y'aho byihutirwa cyane nta nubwo nari nayikoze. Nukuri. Ahubwo ndagiye ngo usaba akantu kamwe, sibyo? Kandi unyemerere. Reka uyu muntu umukorere azafata raporo agende, sibyo? Okay, mbega urabizi ntabwo nakunaniza. Urakoze cyane. Sawa urakoze. Oh, Sheri. Yabi. Karibu. Merci. Sheri. Merci. Sikuntu usigaye mwiza. No. Ese ko gumeze. Meze neza. Ese ko wari waranyinzoye. Sha nabona kwanza. Se haciye maga. Yewe. Meze neza. Sonye. Haguruka nongere nkorere Sheri. Ndebe. Sibyo? Haguruka wongere umuhobe. Wapisha. Nukuri. Ngiye no kwenda nani. Oya. Ni gato cyane. Oya. Ni gatoya. Akangaka kangana gutya. Gutya. Kangana gutya. Shago. Narizi kutabyanga. Iki. Banza ungwemo. Rumeze neza. Yes. Ngahindukira murebe. Uri keza. Iki. Ohana ni ko. Sha nanjye nuko. Tirizanye nzibagire kwa bebera. Gusa kandi. Turi kuzireba. Nibasuye kumaze nese waranze.
yewe urambeshye ni ukuri wanyweye amaboko ushaka kuba umwana mubi. urambeshye be mvuye umunsi mbwira tutavuganye koko ako nyine nabwo ari njye uhatirije. Umva rero gusa nta kibazo. shiri basi niba narabikoze basi mbabarira sibyo? Okay, nta kibazo barimo kuguhamagara. Barimo kuguhamagara. ari abo bihoreye nabari kundiranja. wagira ngo batwicire umunsi ndanayifunze. Kubera iki se? bari kundiranja. Okay. Nyine abameze neza. nanjye ni uko kumbuza ibari rwinshi uyu munsi ndirirwana nawe sibyo? ntabwo ushaka kumwumvira ndakuzi. mukumbeye cyane be nkunda cyane cyane nanjye ndagukunda cyane. Hano yanjye ndayibagiwe njye kuyireba. Bebe uzi ko yaribagiwe. What? iki se shiri? Iyo umuntu akazi ari kumbwira. ntabirenze shiri. Nsanze mumeranye mute? Nginde mwemeretse gato nginde. shiri Uyu Sheri ninde muri twe? wait. bitese kugaruka. Ubwo ni ikibazo. Mbwira. Nibagiwe gusa nyine ndabona nkuye muri mudu ukuntu ngira muri ko nkameze. shiri ariko nta kibazo. Ngo ikibazo shiri. nase oda wowe na Ivarite. Baby she. Nice. Akoi. Kubona mu rukundo rushya na Bebonze. Ese ubundi byatangiye bite? Ako njye ntabwo ndasobanukirwa. Ngo wowe Iva baby. Na umura. Nyine nta kintu kimwe ndimo kumva. Gusa nyine ngiye maze igihe kinini nkundana na Iva. Tumazemo igihe kirekire. Felicitation tu. Twari inshuti. Ariko by the way ntabwo najyana nabikubwiye. Ni umuntu n'indyarya. shiri arakubeshya. Aramubeshya ndamubeshya. Icyo ndi kumubeshya ni igiki? Ntabwo mvuye none. Simvuye hano none ngabe musobanurira. Simvuye hano nibagiwe ekuteri. Nta n'iminota 10 ishize. Ngeze hirya ni kuko nibagiwe ekuteri zanjye ngako ko nje kuzifata. Terese zirishiri. Sasa ndiye ekuteri nizawe. No. Mubabarire. Niho utangiye kuyakana. Ako none ibintu birimo kubera hano ngiye ndimo ndabona wagira ngo ni ubukwe. Wowe akanya gato ngiye sheri akandi kanya oda sheri. Basiko ngo hagati aho ngaho wowe na oda mupanga iki? Ndashaka unsobanurire. Kandi nta bya sheri shushu bebe no. I said no. Just what sobanurira. Ibintu ndimo kubona. Yibagiwe hoteli aragarutse kuzifata wari wavuze ko ndi umukozi ugiye kuza ngo gufata pati. Ngiye nsobanurira. Oda yakoraga iki? Ngiye nari nje gukora iki? Kuki wabeshye ngo ndi umukozi mukorana mu kazi? Just explain. No. Ngiye ndashaka ngo unsobanurire icyo we na Oda mupanga nta bya basi nta bya rata nta bya reba nta bya sorry. Nukuri reka gusobanurira. Baby. Uziko nibagiwe telefone yanjye hano. Sorry shu. Hano habaye inama y'ubukwe se cyangwa n'ikibini?
mwe nakubwiraga nahise. Sasa Baby, ikigiye gukurikira. haraza n'abandi. Dutegereze. Ese Sheri. shubite. Ni byiza. Habaye ikizi. Nuko rero watomboye bogare. Akana keza disi. Ndabibona. Aracyafite n'amashereka mu maso. Ndebe. Ariko nigene nese ngira ibibazo. Wibagiwe telefone. Nanjye hari ibyo nari nahibagiriwe. Dore. Nasanze. None se mubaze ikibazo kimwe gatatu kiraho. Wari uzi neza ko boyfriend wawe ari legend? Mbaza ngo legend mu gukora iki? Mu gucitinga. Dukeneye kukumva icyo uvuga. Sheri. I say Oya. Ntabya sheri. Nambabariye ko imbaraga. Indi kubabarira. Indi kubabarira. Indi kubabarira. Okay guys, wait. Mani ibintu nagasuzuguro karenze. Ni ahantu biba kubona nyine ibyo byararangiye umuntu utesha agaciro umukobwa. Mani ibintu nuri kudusuzugura cyane bikabije. First njyewe, second order and third uyu nguyu harya witwa Neshere? Keza pe. Ni na mwiza ariko. Kari keza. Nyenda shaka tumuha umwanya. Ese undi umwanya wiki? Ubundi urubika umutwe egura turebana natwe ufesinga ibibazo wateje. Sibyo? Ntugahunga ibibazo. Ese nahise kumeruka ibintu by'inkundu utarabigenderagamo nk'uyu wamutomboye. Nanjye sinzi aho nakuye baritaza. Baritaza wacu. Nikose. Keza nawe yaramutomboye. Aha. Station Keza sheri. Tubisoreza. Mfite telefone yanjye ngiye nigende. Nta n'igihe kinini twari dufite nyine. Ariko nanze umukunzi wanjye ngo nabonye bogari. Ibogari. Bogari. Uragiye? Mukurikire inzu yadusigiye. Nice rero. Nanjye urabizi. Ntabwo nakwemeraho. Abizi nawe mfite umuntu kwaje. Ariko nyine naramubonye ndasara ndavuga ati umwana nabonaga ari cyiza ari ikibogari rero ntabwo wabyumva. Nanjye no kugwa amasha. Nagikunze ariko nyine wa wundi we cyane ko yanankundaga cyane namusubira kandi tugakomezanya urabizi kandi nawe ufite akantu. So rero reka mureke. Bye. Ngabe reka nsigane na bari tazari wanjye ngasobanura baby. Sobanura bro. Sheri. No chill. Njye nshaka ngusobanurire. Isundi wagiye wiyubaha. Basi na karakana nubwo bonaga karakana basi. Bani ikindi gihe ni wumva ushaka gutereta uzirinde kuvanga. Wambabariye saba. Kunkoro nako byemewe. Ikindi kandi ntago nasiga nakubwiye ngo agasuzuguro ufite ukagabanya no guca amazi abakobwa. Naho uragiye. Naho nabimbwa nayiba rimwe cyangwa nkamuka rimwe sinamuka kabiri. Ubwo ari ikindi gihe niba ushaka kumukuzimoka. Sheri wambabariye kuko sheri nawe uragiye. Akoma. Ntabwo nzabyongera. Bimpaye isomo ntabwo nzabyongera. Baba we. Unuka keza kari keza disi. Kari kakiri na gatoya. Ntitondaga ko. Ubwo kagiye nanumvise. Naho se. Nice. Sarateye neza. Yaragororotse. Ariko nawe aragiye. Gusa ari mwiza. Oda we. Oda. Ndaza kuguhamagara. Ndabizi urambabaye. Wankunda. Asye.
ubundi se nawe wahitamo undi.